Ijana na gatanu n'igice kimwe FM niho utwumvira cyangwa se ukatwumvira ku maapplikasiyo atandukanye arimo TuneIn na MyTuna wanditse mu radio Imanzi ndetse no kuri radio.net washaka kudukurikira kimwe no kwajya kuri www.imanzi.com nabwo ukadukurikira. Ndagwari kaze mu ino saha tugezemo ni asaha tuganira ku byinyenzi kuzima bwacu tukamenya uko indwara zifata nuko twazirinda bityo muri kano kanya tujye kuba turwanira ku ndwara inzoka ya tenia fashirwemo n'umuryango utari wa leta ariko ugamije gufasha urubyiruko kugira uruhare mu mibereho myiza ya sosiyete binyuze mu buzima, uburezi, uburinganire ndetse no kurengera ibidukikije. Iyo ni Yes Rwanda ikiganiro nyine murabizi ko tuba turi kumwe bityo nakiriye Mico Remy ni umuganga upima ibizamini kwa muganga. Ikaze rakoze cyane amakuru meza ariko harukuntu wenda abantu bazinyito yanyu mu rundi rurimi kuruta ko navuga ngo umuganga upima ibizamini kwa muganga. Ubundi twebwe batwita aba medical laboratory scientist. Ubwo umuntu ujya kwa muganga utambwira ngo ngiye muri laboratory ryo gutanga ikizamini tuze kuba tumenye ikirwaye, ubwo abantu bamwakira ni umwe muri bo. Ubundi twebwe wenda rakoze no kunyakira twebwe twita amaso n'urutirigongo rw'ubuvuzi. Kuko muri make umuganga we icyakora arakuriye bakavuga ati uyu muntu wenda arwaye impyiko cyangwa se arwaye umwijima, ariko nago ahita avuga ati ako kanya ati fata imiti y'umwijima cyangwa imiti y'impyiko, ahita akoreza muri labo kugira ngo bigende bari bazise iyo mwijima koko arawurwaye, kuko niba bafite ubushobozi bwo kuramwa imbere bagapima bakurije amaraso cyangwa se umusarani cyangwa se amacanso bakavuga ati umuntu mwijima ararwaye koko. Bityo muganga ahita avuga ati mfatiye imiti ndimo twita amaso n'urutirigongo rufushingiye kuvuza. Bishingiye kuvuza. Ndagushimiye cyane ko rero wemeye kwitabira utumire bwacu kuba tugana ku ndwara inzoka ya tenia. Abantu bashobora kuba rwambere bayumvise cyangwa basanzwe banayumva ariko ni umwanya mwiza kugira ngo basobanukirwe biruseho bagire amakuru ahagije bamenye ko bakwinda ino nzoka ku muntu yayivuza uko yafasha uwe yamaze kuyirwara. Bityo rero turatangira dusobanukirwa n'ubundi indwara y'inzoka ya tenia iterwa n'iki kiterwa. Tuhera tubihuza rero urakoze cyane. Muri make ngiye kuba ikiganiro ku nzoka tuzita inzoka, nubwo hari muri rusange twe mu kinyarwanda tuzita inzoka ariko wenda mu ndimi z'amahanga zizigiye zitandukanye. Hari n'igihe usanga wenda hari indwara zo mu nda, hari za mibe, hari iza skarisi, hari n'itinia, ako zose twe tuzita inzoka. Ako zimwe hari zimwe ziba zigaragara ku buryo ushobora no kwifata ukayifata mu ntoki. Ariko hari n'izindi ziba zikugira ngo zibone bisaba mikorosikope nka amibe. Iyi ngiyi yo tinia tujye kuganiraho, iyo ni inzoka koko kuko ushobora kuyifata iyo bayikuye mu gifu cyawe bayikuramo bakayikwereka ifatika cyane. No kumva rero twakomeza ngiye kuganiraho ndaza kwibanda ku miterere yayo mbere na mbere karitoro duhera tujye kureba tenia nyine imiterere yayo ubwo neza duheraho. Ni ukuvuga nk'uko nabivugaga ni inzoka isanzwe, nubwo ari inzoka mu bugari ari ntoya ariko mu burebure ishobora gupima metero zigera kuri 20 iri mu gifu. Oya cyane, ubwo iba yarakuze se cyangwa nizo metero 20 zo kiri mu nda y'umuntu ubwo se zirenze imwe zikaba zirimo igifu n'icyahita cyuzura? Oya mu bunini iba ari najya abona uko harya kabona bijya urumva ntabwo ibiri mu gifu ibiri mu mara manini. Amara manini ugayo apima metero imwe n'igice ariko bivuze ko yaba ipima metero 20 ishobora kugeramo hagati y'icumi na 20. Ni ukuvuga ngo ukuntu ibimeze iba yizingazinze umutwe ushobora kuri aho amara atangirira akigaruka kongera kizingazinga uburyo nk'uko fata wenda nk'imbarasasu fata nk'ukuntu imbarasasu ingana. Imbarasasu ni iki? Imbarasasi uyu mugozi nguyu wenda bubakisha uze nk'uzinga weko ni mutoya mu bunini ariko ushobora kubuzingazinga ku buryo cyangwa tunafate wenda n'urudodo cyangwa se ikidongi ngo urudodo cyangwa se urudodo wenda urudodo urunguru badodesha inkweto cyangwa se hano mu mashini cyangwa imyenda. Ni ukuvuga ngo ushobora kubuzingazinga ugakora metero 20 kandi bitarenze mu kantu gato katageze no ku ruganza. Ibyo ni impamvu ishobora kungana gutyo. Mu miterere yayo rero yo igira
niki mu kintu kifasha kugira ngo ifate kumara manini igira ikintu bita umutwe muri mizamanga nizo bita scolex ni mu cyongereza ariko twayita umutwe mu kinyarwanda yego noneho iyo uwo mutwe ugiye ufasheho utundi duce twayo buri gace kagiye karangiye hajya hakandi noneho mpaka kugera ku buryo yagera kuri izo metero 20 aho gatwe karangira agenda ajya kandi agenda ajya akandi gatwe iyo umutwe umwe noneho akagenda ajya hagace no kuvuga ngo ibifite ibice byo hasi twakwita byo hasi byinshi bihuriye ku mutwe umwe aho bitunzwe na wa mutwe umwe wayo uwo mutwe yagenda ugafata kumara noneho ibiryo wariye ibiryo byo biba byinshi biba byose bijya mu bibice mu mara mato n'amara manini ubwo ibice mu mara manini twavuga harimo nk'ibinure amazi n'iminyungugu byo bica mu mara manini ariko nk'ibyubaka umubiri proteine zo zica mu mara matoya iyo ikikora ifata ku mara manini ibiryo wariye kuko kugira ngo binjire byo gutunga umubiri ugasanga biri kujya gutunga iyo nzoka ingana gutyo mu izo metero niyo mpamvu usanga turaza kubivugaho mu buryo burambuye iyo wayirwaye hari igihe uza kunanuka kuko uburya ugasanga ibyo uri kurya ntabwo bigutuma ahubwo bigutuma mpamvu abantu n'umuntu washizemo batindi inzoka nyinshi cyangwa navuga n'ubyibushye ngo nazo n'inzoka zirimo nabyo nabitera cyane hanyuma ubwo se iyo inzoka ujye ubwo twava kwiterwa n'iki ubwayo iyo ikintu kiyitera iyo n'inzoka nk'izindi zose wenda nk'izindi zo mu mubiri ariko wavuga ko ikintu kiyitera ni naha iyo igira amagi muri make ubwo ugitwa utinjiza ahantu ituruka ngo muri make ubwo twamaze kumenya imiterere yayo tujye kureba ibiyitera noneho ubundi mbere na mbere nk'uko urabizi kugira isuku ni ingenzi yego yabe abe ku we ku ntoki zawe ubwo ni kuri wowe aho bwawe ubwo ku byo ukoresha ibikoresho byo mu rugo wenda ibyo utekesha ubwo n'ahantu ukorera amazi unywa ibyo ngibyo byose izo nzoka rero ahantu zikunda kuba ziri ubundi zikumva mu bishanga ziba ziriyo ahantu hose hasa nabi ariko ukuntu rero zigera mu muntu ni gute niyo mpamvu zororokera mu bya bidendezi by'amazi aho ziba zirimo umwanda ubwo n'inzoka nyine indwara z'inzoka zituruka no ku mwanda n'ubundi inzoka n'ubundi indwara zo mu nda n'umwanda zigenda zikanduza umubiri biciye mu mwanda yego ni ukuvuga ngo ahantu ituruka akenshi iyo wenda katuvuge wenda nk'umuntu ayirwaye iyo umuntu yabashije kuyandura muri twa duce igira twenda dufashe ku mutwe twa tundi twagiye twinshi cyane two iyo umuntu agiye wenda ku musarani ni tuba turimo iyo umuntu agiye kwiherera ku bwiherero iyo ugiye kwiherera ku murakoze cyane iyo agiye kwiherera ni ukuvuga ngo umusarani tuba turimo utwo duce rero iyo tugiye hanze nitwo dukora nk'amagi yayo ubwo nimba nk'umusarani w'urugo runaka uri hafi y'aho bogeza ibyombo ubwo nimba hagiyeho isazi ikaza ikajya ku biryo ibyo biryo ikajya ku isahani iyo sahani ukayishyiraho ibiryo ubwo nurya uraza kuburiye uryagi niba isazi yavuye mu tuwarete ikajya ku rugi ukaza ukarufata ukavayo ntukarabe ukajya kurya niyo duba tubwira byo gukaraba umuntu avuye ku bwiherero no kuri serire niyo mpamvu no kuvuga ngo abantu bakaraba intoki ntabwo bakaraba intoki kuko ngo korona cyangwa se indi virusi cyangwa uko ugiye koga byo koga ukora intoki no kugira ngo wirinde izi ndwara izi nzoka zose zica mu gifu kandi biciye kuko twe dukoresha intoki turi kurya nicyo kintu bidufasha ikintu nyine impamvu wenda bari biteje n'inkeke ni uko iyo rigeze hanze rishobora kuma hagati y'iminsi 10 to 5 ritari ryapfa muri make nubwo uwo mwanda ryaba ryarajemo waba waravuye aho ngaho ryo rishaka kandi hantu rikambika muri make wenda ibyo bishobora umuntu ashobora kwita mu gasozi imvura ikagwa umuvuga atwara wa mwanda ubwo niba ugiye mu gishanga aho hahinzemo imboga muri make ubwo uraza wowe nujya gufata izo mboga ntuzironge neza ntuzihishe neza ubwo uraza guhita urwara ni nayo mpamvu iyo bagiye kureba basanga iyi nzoka ahantu ikunda kuba nyine ahantu iri nyinshi ni mu bihugu bingi bitaratembere ibi bikiri mu nzira y'amajyambere kuko
usanga bavuga na usanga hari kubavuga ngo ushanga ngo 50 ndi cyangwa 55 ku ijana ntago agira ubwiherero ubu eh na hemo rwose batabigira je na nyimbo nabitangaza ku munsi muzamanga w'ubwiherero bavuga bati bihugu biri imbere byaragaragajwe no kuvuga ngo iyo meze gutyo rero hari abantu bituma gasozi ngo nimba hahayimo amahirwe y'ukuntu hari umuntu wirwaye bishobora kongera amahirwe yo kugira ngo abantu bose bazarya kuri izo mboga ziri mu gishanga umuntu itinyo gasozi bisa gutumaza kurwara ubwo rero ubwo niko ushobora kuba igera mu mbiri w'umuntu yagirika ikaba igakura muri bwa buryo watubwiyemo ubwo rero n'uburyo bwa mbere uburyo bwa kabiri wenda reka mvuge ni namoko zayo amoko igira ubundi igira amoko atatu ubwoko bwa mbere bwitwa ubwo ikinyarwanda cyayo wenda ntabwo kijya icyaboneka ariko mu cyongereza bayita cyangwa mu gifaransa bayita tinea sonium iyo ngiyo niyo mbi cyane kuko ni nayo tuza kubona ko ituruka mu ushobora kuyikura mu nyama izingizi z'ingurube iyo wazire zidahiye iya kabiri bayita tinea saginata abantu bakunda kwibwira ngo kurya inyama z'ingurube zidahiye nibyo bibi cyane gusa iyi ngiyo noneho ituruka mu nyama z'inka nazo zidahiye neza ubwo kwa kundi ujya gufata ahantu ku karesitora cyangwa mu kabari bakaguha ka burushete kwa kundi bakabura vuba bati mungirire vuba n'ubona benshi inyama zo batiteki usanga ari uko ziba zikomeye ugasanga inyemera akomeye wajyango nta nubwo yatogoshejwe ahubwo se iyo ngiyo rero nayo ishobora gutuma wandura iyi ndwara iyindi ya gatatu wenda yo nta nubwo ntabwo ikunda kugaragara cyane ibi bayita asiatika iyo iboneka mu yindi myanda no mu nyama z'ingurube nayo ishobora kubonekamo ariko ukuntu inzoka igera mu nyama z'inka cyangwa iz'ingurube niyo bagiye kuvuga ngo kugira ngo bayigabanye bayishishikariza abantu kororera mu rugo kuko nimba ingurube zigiye gasozi cyangwa si inka zikaza gufata ubwatsi zikaburya bwa bwatsi bushobora kuba bwandujwe n'umuntu runaka wari uyirwaye ngo ni ya nzoka ubwo ni twa duce twayo nyine turimo utwo duce ayo magi nyine yayo ari kuri ubwo bwatsi iyo niza kubirya ijya mu gifu ni wa mutwe wenda kubwiye wa wundi wayo ukomeye ari wo ugaburira utwo duce twose twinshi cyane wo ufite ushobora kugenda ugahita ufata kumara matoya na aya mara manini nufata kumara manini bituma winjira muri ubwo ni muri sikirasiyo y'amaraso y'iyo nka yego ubwo bigatuma igenda ikagera mu nyama zayo igiye mu nyama zayo rero iyo ifite ushobora kugenda igahita ikora ikintu nakita nk'igikondoshwa cyayo kikoma muri izo nyama ni ibintu bitunga izo nyama z'inka akajya bizabitunga icyo gikondoshwa wowe nuza kuyirya rero utayitetse neza ubwo ukayirya kwa kundi muri brochette wenda bayibabuye aho ngaho ni hahandi iragenda ijye mu gifu cya gikonjo kivemo iyo itangira ikoza akazi kayo n'inyama zize guhita igifu kizisya ubwo nyine ni uburyo iza kuva mu nyama z'inka cyangwa se iz'ingurube ikagera mu mubiri wawe kandi bidateye nuko wenda ngo ugire isuku nyinshi ahubwo bitewe nuko wariye za nyama zidahiye neza ngira ngo abantu bose banumvamo akandi kantu ko kugira nyine guhisha inyama twaba tubibwirwa ngo ibikomoka ku matungo bisukuye neza kandi nyine bari inyama zihiye ariko ugasanga umuntu ntagabyumva ngo nyine aho nta n'irindi somo kuba nimba ari inyama nimba ugiye no kuzitekesha ntutazite wenda iyo uzitekeye akenshi ukunda guteka neza ku buryo utagose abantu mu rugo hari umuntu itekera neza kuko ari wowe uri kwita ariko nimba ugiye no gukoresha bushete bibabwira ngo bagire huti huti babwire nimba ari ukwibutsa bayotse neza ku buryo ari inyama iza kuzihiye pana kuri kurya ukumva wagira ngo bayibabuye nyine aho ngaho ufite amahirwe menshi nimba iyo nyama yaranduye nawe ngo uhita wandura ubwo icyo nahita mvuga aho ngaho iyo wariye inyama izo nyama kugira ngo iyo ndwara igaragare bigaragara nyuma y'ibyumweru 8 ubwo n'amezi 2 kugira ngo byibura utajya kugaragaza ibimenyetso byayo mu gihe yaba yakugezemo hanyuma ubwo ibimenyetso uzagaragaza rero ni ibihe tuba ibyo duhita twinjiraho mu gihe uko kuba yanduye ibimenyetso uzagaragaza akenshi iyi ndwara kuko wenda iyo ni inzoka nta nubwo ubundi ikintu kiba ari kibi n'imikorobe kuko mikorobe zo zibyara vuba cyane mu mubiri kuko tuba ari dutoya noneho iyo zigiye kubyara zirihuta ziroroka byihuse iyo rero iyo ni inzoka iyo ntabwo nk'uko nabwo bifite amezi kugira ngo unamenye ko yarwaye ntabwo iyo bita byikuba cyane
kuburyo uhita umva imenyenzo bigaragara nko kurwara malaria bamwite gan plasmodium iyo wayirwaye utugira umuriro ugasanga ucitse n'igi mu buryo bwihuse ariko iyi ngiyo ushobora no kwirwaruka ukabura imenyenzo ariko ukumva ni ibintu bisanzwe kuko n'umuntu uri kurya ugahita ufata paracetamol ariko mu buryo imenyenzo yenda bisanzwe ibyo ugira iyo indwara ya wayigize uranze ugacika intege umva nyine wacitse intege kuko imbere mu kintu gituma gucitse intege iba iri mu mara manini kandi amamera niho hari imyungugugu yego imyungugugu niyo umubiri uyikura ivana mu byo twariye n'amake nimba hari imyungugugu itwa potassium hari sodium izo ngizo nizo tuma umubiri ufite imbaraga unakora mu buryo bwihuse noneho iyo imyungugugu iri gufatwa n'izo nzoka usanga umubiri wacitse intege ku buryo mu buryo bwo gusubiza mu buryo bwo kugenda n'umujyo wo gutekereza biri gutinda kuko imyungugugu iba yagamanyutse ije n'iki kimenyetso cya mbere icya kabiri usha ugira umutwe kubabara umutwe ukumva umutwe urakurya gake ubwo ndiko ndaza kuvuga no kundi buryo ifata munda ariko ntago ari munda honyine ifata ko hari n'igiva munda ikajya mu bindi bice by'umubiri nagiye ndaza kubikomoza ikindi ushobora kugira constipation ku bantu bamwe bagira constipation abandi bashobora no kugira impiswi bitewe n'umuntu yego byose birashoboka ariko ikintu nyine navuga kwenda ugomba kubona ukavuga tuvuga ati niyo iyo nkuko nakubwiye igizwe n'uduce ntabwo ari inzoka nka sikarisi iyo ni inzoka ikomeza ku buryo ibifatanye ariko iyo igenda icika mu duce ku buryo umusani waba ari mu duce tw'umweru duto tw'umweru dushobora no kugaragara amaso iyo ngiyo ni nk'avuga ngo ni navuga nk'iyo kimenyetso cy'ingenzi ushobora kuvuga ati inginda irwaye harimo uduce tw'umweru twayo ari ayo mayina aza guhita avamo ugasanga n'abandi bantu bagiye kwandurira yego ubu uvuze uti hari igihe izagera ikagera no mu bindi bice by'umubiri ni ryari izagera rero igihe rero iyo ifata muri make ahantu yinjirira yinjirira mu muhogo igahita ifata mu gifu ariko ifite ubushobozi bifata ntago iyo ikinjira mu gifu ntabwo ahita ifata yenda ibyo bice bindi ibyo bice ahantu yindi ifata ishobora gufata mu bwonko ni nicyo gice cyane cya mbere kibi ishobora gufatamo ishobora gufata mu mikaya ngo ni mu nyama ishobora kugenda ikajya mu nyama nk'uko iri muri za nyama ifata mu nyama z'amatungo ubwo ni ingurube n'inka ishobora no gufata mu nyama zawe ugasanga andi matungo itagiye andi matungo kandi yose yarisha akanoza nk'ihene intama nk'intama wenda ni ukuvuga ati hari ni siyanse iri hejuru uvuga ngo hari ubu ni navuga nka ubu ni nka nk'udushimike dutoya bazita enzyme zo zifasha mu kugira ngo iyo iryo ryi rize kuza bivamo ari agace kugira ngo agace rero kaze gukura kagiye ahantu kari nk'ahantu ituye ishobora gutura mu muntu no mu ngurube no mu nka gusa kubera ko hariho harimo izo enzyme zifite ubushobozi bwo gufata ako gace rikagakuraho urwo ruhu akaza gusigaraho iryo gi rishobora kuza kubyara aba izindi teniye nko mu dufata urugero wenda nk'umuhene imiterere yacu n'ayo matungo uvuze ahurwaho nyine kororoka kwazo mu gihe ibindi bidashoboka ahurwaho neza tutagiye muri seanse nyinshi abantu babyumve gutya mu miterere y'umubiri wacu niho harimo ubushobozi n'ahantu heza ishobora gukurira yego ugiye nko mu ihene ushobora gusanga nk'iyo hatarimo izo iyo imva aho hantu haza gutuma iryo giriza gukura niyo make iyo rigiyemo rigahita ripfa ugasanga ntabwo ishobora guhita ikomeza nyine urwo rugendo rwayo kugira ngo ize gutera indwara ahandi ndashaka gukomeza kuvuga ni mu maso buriya mu maso ni umutwe ukuntu hateye iyo ugizemo indwara nicyo kintu na kibi kurushaho ntabwo umubiri wacu ushobora kurwanya iyo ndwara birimo kugira ngo urwanye iyo ndwara bigusaba kuza kunywa indi miti nanone iza gufasha abasirikare b'umubiri kuza kwinjira mu bwonko cyangwa se mu maso yego kuko harimo ibindi bice bishobora guhita byangirika bitewe n'uko abasirikare bagiyemo niyo mpamvu iyo ufashe mu maso uri mu mutwe biba ari bibi cyane ahantu rero iza kubera ikibazo ubwo iyo ugeze mu mutwe itera icyo bita
babyita mu gifaransa nero sister sakoze ubwo ni nyu sister sakoze mu cyongereza aho ngaho ni cyagihe iyo imaze kukurenga nayita nkuko iyo amaze kubigikato iyo yarenze kuba mu gifu ikagira mu bwonko aho ngaho utangira kuzajya ushobora kurwara paralyse ushobora kurwara igicuri nk'ubu ngubu muri OMS organization monde ingi WHO World Health Organization ivuga ko 30% y'abantu rusa rwa ibicuri bayiteranye indwara ya tinea 30% y'abantu barwaye igicuri bayiterwa ni ya tinea igicuri gishobora guterwa n'ibindi bintu ngombwa bwagize ikibazo wenda impanuka niki ariko 30% y'abantu bose barwaye igicuri biterwa n'indwara ya tinea ni bari minini cyane ibyo bise bibangiye yuko abantu bashobora kuba benda batayisobanukiwe cyangwa bayikerensa bakagira ngo ni izindi ndwara akaza bacyari cyo kwivuza nabi ubwo se n'abantu henda bajya bakirwa kwa muganga na hano mu Rwanda ni abantu baritabira kwivuza biragaragara kugira ngo tumenye nuko n'imyumvire y'abanyarwanda yagaza kuri iyi ndwara wenda nicyo ni nayo mpamvu wenda mpamvu mwatumye kugira ngo tuzegwira n'abanyarwanda n'abandi bose batwumva ni ukuvuga ngo nimba abantu benshi bakunda kurwara igicuri hari cyane cyane igikunda gufata abamama n'abagore ko n'abagabo nabo bakunda kurwara igicuri bitewe n'indwara ugasanga kuko nimba arwaye igicuri ntabwo ari kujya mu ruhame ariko tugiye no kwivuza bavuga ngo ni ubwo navuga ko ari imyumvire ngo ni imyuka mibi ugasanga bari kugenda bajya mu baganga bangaba bagakundo ngo ni mu bapfumu kandi iba ari iyo ndwara waza bakakwitaho indwara igakira ukaba umuntu muzima igicuri kirakira ubwo uri guhuza igicuri nyine cyatewe n'iyi tinea kuko niyo turi kuvugaho iyo ubwayo ariko ngahita nkomibuza n'ukuntu abantu bakunda nimba urwaye igicuri ugasanga arabihisha wenda kugira ngo bigaragare ugasanga imfoto ye na nk'uruhame abantu baramenya ariko mu rugo babizi batajya kumuvuza ubwo ndi kuvuga kuri hahantu usanga umuntu arwaye igicuri ugasanga mu rugo baramubika mu cyari wacu ugasanga bari kumubika ibyo ngibyo ntabwo ari byiza kuko iyi ndwara y'igicuri iravurwa igakira cyane cyane itewe na tinea barivura igakira ubwo nako nakandi abantu bungutse bonye ko umuntu urwaye igicuri adashobora kuba ari mu mpamvu zabitera harimo no kuba afite inzoka ya tinea ubwo rero twamaze kubona ibitera ibimenyetso byayo no kwizagaragara hari se warinda ruvuze uti wenda rubishingiye ku gicuri ariko se hari abantu mu buryo runaka wavuga uti bibasirwa na tinea kurusha abandi cyangwa ibasha cyangwa bari mu byago byo kuyandura kurusha abandi wenda mbere ko nkumuza ku bantu bakunda kwibasirwa nkuko nakubwiye iyo hari ifata mu gifu gafata mu nyamba mu maso no mu bwonko ngo ni mu mutwe aho ngo iyo hayageze ugira ibindi bimenyetso byongera kuri bya bindi byo ushobora kugira diare cyangwa impatwe cyangwa se ukagira ubwo gucika intege ushobora no guhura apeti cyangwa se ukabura ibiro ukumva wananutse iyo wageze nko mu maso ntabwo ureba neza ugira ikezi ikindi nimba yageze mu bwonko gutekereza nibwo hayongera iyo paralyse nk'ubu navuga urugero hari n'undi batanze byabonetse muri Aziya n'ubushakashatsi bwakozwe mu 2015 basanze abantu muri Aziya bari barwaye uduheri ku ruhu ariko biri gutera ni tinea yagiye mu nyama ubwo zo ku ruhu ugasanga hagiye habyimba bapima bakuyemo ngo bajye gupima kuri utwo duheri bagasanga niya ndwara batumye bazana utwo duheri ubwo ushobora kuzana kureba ikezi hari n'igihe imaze kuba nyinshi utareba neza burundu ukaba wanahuma se wahuma pe ubwo turaza kugira ubwo ni iby'ingaruka ahubwo mu kanya wari ukomoje ku kantu koko yenda ndasubira inyuma kuri bya bimenyetso watubwiye ariko hari uravuze uti umuntu ashobora kunanuka ubwo se byo ntibise byongera muri bya bimenyetso watubwiye byo kubabara umutwe gucika intege n'ibindi ubwo ni mu gihe ubonye uri kureba mu cyezi bikajyana no kuba ikibazo mu gifu utekereza wenda ngo narwaye amaso cyangwa se n'ikindi utekereza ibyo ngibyo kuko warwaye amaso ariko utekereze ko hashobora kuba hari n'amahirwe y'uko ushobora kuba urwaye ubwo ni ibyago ahubwo ubwo byose birashimangira cya kintu cyo kongera gukangurira abantu yuko bagomba kujya kwivuza mu buryo buboneye kubera ko hari igihe nyine abantu bativuza ugasanga baratinze cyangwa se bivuje indwara itari bitewe n'uko bo babikoramo byari imyumvire yabo gusa kandi n'umucyo iyo bibaye ugenda umaze igihe kirekire urwaye utivuza ubwo nyuma kigeze ko mu bwonko ubundi iyi ndwara ivurwa n'imiti ni imiti gusa baguha mu gihe gikurikiranye biterwa n'urwego igezeho iyo mu gihe gitoya
bashobora guhita baguhereza imiti ku buryo mu cyumweru ushobora guhita ucyaha cyangwa mu byumweru bibiri ariko imageze kugera mu bwonko mu bwonko iyo yagezemo bigusa ufata iyo miti ivura mu gifu ariko ugafata n'indi miti irinda ubwonko kubyimba kuko yageze mu bwonko bituma bubyimba ugafata ugasanga bishobora gufata igihe kirekire kugira ngo ive mu bwonko aha n'igihe imaze kujyamo bashobora gukora bashobora kukubaga kugira ngo bavaremo ako gace yagiye yibasira ubwo nengwaje nti abantu bashobora kwibasira yenda kwa ngo tuvuga tutenda abana wenda se bari mu gicaro ikino yenda abantu banyantege nk'umwe umwe cyangwa ubundi n'icyo nshatse kuvuga aba bari murakoze cyane mu buryo bworoshye iyo ubundi kwenda gufata abantu bafite ubudahangarwa bw'umubiri bwagabanyutse ariko ubundi muri rusange abantu bafite ubudahangarwa bwagabanyutse muri make baba ari abana n'abantu bakuru n'abantu barengeje imyaka 45 naho abantu b'abasore wenda niyo mpamvu abantu benshi bakunda kwigira ariko bigafata ushobora no gufata umwaka utarayirwara ariko uyigendana utaragaragaza ibimenyetso kuko abasirikare bawe bafite ubushobozi bwo kugira ngo bayirinde ntize guteza ingaruka ariko ntabwo bayikuramo burundu ngo ishire umuntu utagikanga ngo aguhe imiti aho birumvikanye noneho rero reka turebe ku kintu kijyanye na no kuyikumira wenda hari ibyo batubwiye biterwa ngo nibyo bizayikumira ariko noneho ku kintu kijyanye no ku nyuma yo kuyikumira ahubwo ingaruka izagira ku muntu wamaze kuyirwara ingaruka rero izagira ku muntu umaze kuyirwara izabiza ku kanya n'igihe kirekire iza ku kanya wenda kamere kuzigiye kigira uko neza wenda bisa nk'aho ziteje impungenge cyane yego ishobora kugutera iyo yamaze kugera ngo muri ibyo bice bindi ubwo navuga izo nyama cyangwa no mu bwonko ishobora kugutera igicuri igicuri ku buryo mu buryo ari igufata ntiwivuze bigufata nk'umwaka ukikerensa ukizi wenda ari bya bindi tuvuga ngo ni imyuka ugasanga uri kujya kwivuza ukoresheje ibintu by'abapfumu ukumva ni imibango biri burangire ukumva biroroheje cyangwa se ugasanga ukumva ko bishobora guta ibintu biza kurangira udafashe imiti ibi ngibi bishobora gutera igicuri icyo ngicyo ni nacyo kintu kibi cya mbere cyayo igicuri utuma utekereza nabi ugasanga na uri kwa kundi umurwayi w'igicuri iyo kimufashe arasambagurika iyo ngiyo ni ingaruka ya mbere mbi kuko iyo usambagurika ushobora gusambagurika uri n'ahantu habi cyangwa uri ahantu hashobora gutuma bishobora gushyira muri indagisida ubwo icyo gice ni cyo cya mbere kibi ingaruka ya mbere ni uko izatera ishobora gutera igicuri mu buryo itavuwemo itivuje mu buryo bw'igihe kirekire ishobora gutera igicuri ikindi gutera ubwo nko mu mwijima igeze mu mwijima umwijima iri mu ngingo z'umubiri zidufasha gukora akazi kenshi kuko bivuga ko umwijima ukora imimaro irenze 517 kuva akazi 517 ni akazi kenshi mu mubiri yego umwijima ni wo ukuramo izo imyanda uburozi wawuriye mu biryo niwe ukuramo iyo myanda itera kanseri umwijima niwe uyungurura amaraso umwijima ni nawo ufasha umubiri kugira ngo uze kubika ibinure ukuremo n'ibinure udakeneye ubwo rero mu gihe ufata mu nyama ushobora no gufata mu mwijima iyo ufashe umwijima ishobora gutera mu mwijima kubyimba iyo umwijima wabyimbye ubwo ntabwo uri gukora akazi kawe yego ubwo rero umwijima kibi cyawe iyo unarwaye biwuviramo kanseri mu buryo bworoshye kuko umwijima ni inyama yoroshye cyane iza kumera nk'uko wafata amaraso ukayashyira hamwe agafata ni ku mwijima umeze niyo mpamvu niyo hagizemo mikorobe ijyamo biba byoroshye cyane ku mwijima guhita urwara kanseri kugira ngo uhite ubyimba ikindi ni uko ushobora guhita urwara umwijima izo ngizo nizo ngaruka z'ingenzi zisa nk'aho zikunze kwiganza kuko nk'uko nakubwiye 70% y'abantu barwaye igicuri bose bayitewe n'iyi ndwara ikindi mu ngaruka wenda zo zaza ako kanya ushobora kurwara impiswi yego bitewe n'iyi ndwara abantu nk'iyo barwara impiswi hari n'abandi barwara impatwe bitewe n'ukuntu umuntu ateye ikindi ushobora nyine kunanuka ibyo nabyo ushobora kunanuka mu cyumweru kimwe abantu hari n'igihe umuntu ananuka hari n'abananuka ugasanga bifashe nk'iminsi itatu kujya gusa ananuka ariko guhita unanuka nabyo ni ingaruka zayo mu buryo bwihuse yego ushobora kubura apeti ugasanga ntabwo urya kandi uri umuntu w'umugabo ariko ntabwo cyangwa se uri umuntu ukuze
ariko ugasanga ntago uri kona petit kuri ibiryo ariko rusanga ndo abantu bakunda kuvuga ngo ngwa inzoka ngo ntago nkibasha kurya ariko ugasanga nti bazi icyo mu byukuri yo barwaye nuko bayivuze bakabitwara mu buryo bwa rusange ngirango n'abantu barabyumva ariko bashobora no kutwunganira nabo muri kano kanya niba naho hari umuntu ufite icyo yakongeraho cyangwa se yakwibariza kano kanya se usanzwe iyi ndwara uyibona indwara inzoka ya teniya usanzwe se uyumva ufite se ibazo wabaza 0788 33 56 59 cyangwa se 0773 760 96 96 kirango ntabwo byumvise yuko no mu byo turya birimo na za nyama bishobora kuza kuba nabyo twasangamo iyi ndwara inzoka ya teniya yego adi mandaro hello wi ndabumbi mande yego turakumva natwe ese iyo ndwara koze cyane ndwara iyo cyane o dufasha kudinama shana kutangira imiti ishobora kuyivura burundu kwa muganga kuri umuntu yakwigurira ukeneye kumenya aho umuti uyivura burundu ndaza ndabwira kwa muganga muri farumasi kuri umuntu agenda akawugura akazi ko yakira burundu urakoze hajye urahaganaye ndi gisagara imushaho urakoze cyane kubwa neza izere nde yagiye hello hello wi este moni uramutse neza yego soyiza na muganga Ntaragusuje cyane. Nitwa umutoni wa Sivete. Ikintu nashaka kwibariza muganga. Ari ukuntu nk'umwana kera nkiri umwana nkiri mu myaka 13. Ajya nkunda kurwara utiyoka, tuno tiyoka tuza tukakurya mu kabuno. Kajya wumva turi nko kwinyogo turanyine ukishima bisa no kubabaza cyane maze no kwituma ukaba watubona mutwe w'umweru ese nabyo biterwa n'iyo nzoka none se niba utaragiye kwivuza bivuge ngo iyo nzoka hano uracyayirwaye ukavuta waba ukiyirwaye n'ubu alo yego waramutse waramutse neza makuru yanyu amakuru ni meza none se muga karame inzoka yatuniya murimo mutangaho ikiganiro yego urayivura igakira neza burundu ku buryo mushobora gukorera umuntu konsiritasiyo nyuma mukamwereka yuko yayikize burundu burundi inzoka irakira ndaza no kuvuga imiti bakoresha kugira ngo bayivure ariko imiti irayivura burundu igakira ikava mu mubiri burundu ahubwo ikibazo gikunda kuvuka nuko hari igihe usanga uri kuyivura guri kwica nimba ufitemo inzoka wenda ziba ari nyinshi zishobora kugera mu gihumbi nenda kiri igitekerezo cyo uraza kumuha ubusobanuro burambuye yavuye ku murongo hari ikindi gatandatu baze ikindi kibazo mbaza nk'abantu bahinga numvise ivuga yuko ikunze kuba ahantu haba umwanda kugira ngo mu biziba kandi urabona ko igihugu cyacu muri rusange tugikoreramo ubuhinzi bw'umuceri kandi ahantu duhinga ni ahantu hakunze kuboneka ikiziba ku buryo buhagije ijana ku ijana abahinzi b'umuceri iyo nzoka bayirinda iki ni ikibazo kindi nanone nibajije yego ikiganiro noneho nanone numvise ko iyi nzoka iba ahantu hakunze kuba ibiziba urabona nka Nyabarongo nka za Sebeya nka za Mukungwa n'ahandi urabona ko iyi nzoka ntabwo dushobora kuyandura bwo tubikuye mu mafi dushobora kurya kumva ikunda gukoresha ahantu haba ibintu by'ibiziba nk'uko wabivuga icyo ni ikindi kibazo cya kabiri noneho rero ku nka naje kwibaza uriya mugisogororo hoho niba no kuba yarishiriza mu ntuze yabyandura wenda ku byatsi uriya mugisogororo aho ziryamaho iyo nzoka ntiyaboneka mu gihe cy'urushyana cyangwa se mu gihe cy'itumba urakoze nibyo nabazaga urahagana hehe witwa nde nitwa nde Ziryaro Fredy ndi mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mwogo mu kagari ka Ruguru turagushimiye cyane Fredy yego
turaza kumusubiza. Alfred rwose turagushimiye cyane iki kintu cy'abahinzi b'umuceri koko wabari ahantu hari ya mazi kandi akenshi nago abana sa neza byo yamaze mu gishanga nibyo katore turebe uyu nguyu witwa watubwiye ati utanye gusubiza nyuwa vuga ati miti se koko irana ivura burundu bigakira ngo biragiye no kubivurwa burundu n'iryari zavurwa burundu n'iryari tazakira izavurwa gute n'andi magambo wenda kanangire mvuga hari miti bayivura mu buryo bubiri bakoresha imiti ibwoko bubiri uwambere bavurisha ari nawe ukomeye cyane wita parazinkatere ubwo nta kinyarwanda ufite ariko wita para zinkatere ubwo ni pa na ra na a za na i cyu na u na a na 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 ta na e na randindi ariko ni umuti umuntu yandikirwa na muganga ni umuti wandikirwa na muganga nyuma yo kumusuzuma no kumupima muri bwa buryo bwose twabonye ntabwo ari byiza ko guhita uvuga ati nenda nimba ndwaye mu nda cyangwa se nagize isereri ntari kureba neza reka ngende ngure parazinkatere mbe nyunywa yego niyo muganga yikwandikiye ntabwo abantu bose babaha dozi zingana bakunda kuvuga ati umwana uri munsi y'imyaka itandatu bamuha garama imwe ni garamwe ku munsi bakayimuha mu gihe kingana n'iminsi itatu cyangwa kurinda bitewe n'ukuntu ayirwaye ariko uyu muti wo uyivanamo burundu uwo ni umuti bakunda gukoresha bawita arubendazole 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 abantu benshi ngira ngo barayizingiye ni nayo uranahendutse kuko ntabwo ndakeka ni ntabwo ugire mu biceri ngira ngo niba batangiye no gutanga bya bindi by'inzoka ku bana bari munsi y'imyaka runaka arubendazole rwose biri imbere ubundi banavuga ko buri muntu biba byiza iyo ufashe ikinini cya rubendazole mu gihe kingana n'amezi atandatu n'umuntu mukuru se cyane buri mezi atandatu wakwiye kugenda ugafata mu arubendazole akanini ukaza kuguhita ugafata uyisabiye nta muntu ariko ngira ngo hariho na gahunda numvise y'igihugu y'ikoze yabatanga ibintu binini no ku bantu bakuru ubundi natwe bajyaga bidu turi muri segonderi urumva kandi twajyaga turi bakuru ariko umuntu biba byiza iyo ubyemeye uvuga ati ngiye buri mezi atandatu nzagenda mfata arubendazole kuko iyo uyifashe hari n'inzoka zindi wowe igukuramo muri igihe cy'amezi atandatu yego ariko nimba bavurisha arubendazole bayivurisha baguha amagarama magana mirongo icyenda n'iminsi itatu ariko iyo ubwo ni igihe iri mu gifu iri mu mara manini gusa iyo amaze kugera muri bya bice binavuze mu mutwe amaso nk'ubwonko cyangwa se no mu nyama ibyo ngibyo hari n'igihe bigufata kuza kuri mu bitaro ko umuganga aba agomba gukurikirana neza kuko hari n'igihe bigusaba ko baza kubaga ugace runaka yibasiye kugira ngo bakuremo icyo gikonoshwa cyayo noneho bakomeza gukira kuri ya miti mu gihe igihe kirekire kugira ngo bakuremo yaba ari maraso yaba iri kiri mu mara manini hanyuma n'ako gace kandi iyo miti izi kugiramo ariko iyo hari agace yibasiye icyo gikonoshwa bisaba ko baza gukora umukukuba kugira ngo baze gukuramo nimba ari mu nyama cyangwa se ari no mu bwonko ubwo twari dusubije cyangwa undi watubajije nimba iyo miti ni parazinkatere na arubendazole kandi twagira inama y'uko wajya ufata ikinini cya arubendazole nibura mu gihe cy'amezi atandatu wowe ubwawe kugira ngo wirinde nimba wowe n'izo nzoka n'izindi uze kugabanya kugira ngo zize zitaza guhita zikomeza mu wundi mubiri no mu bindi bice ikindi hari uwatubajije ngo ngese ngo ni vete arakeka niko bamwita ngo kera yajyaga aribwa ubwo ni mu kibuno akaribwa akazamo n'umusarane akaba namo utuntu tw'umweru tumeze nk'inzoka kaba se nk'uko ntagiye kwa muganga byarakize umubiri w'abantu basa nkaho ari batoya ngo ni hagati y'imyaka 15 na 30 hari igihe uba ufite ubushobozi bwo kugabanya ubukana bw'indwara nk'uko waba ufite itungo mu nzu cyangwa izindi kintu ukagikontorora ku buryo kitaza kuguteza ibibazo ariko ntabwo bivuze ko wowe wagisohoyemo ndetse rero niba uragize ibyo bimenyetso ni cyerekana ko wari urwaye izo nzoka zo mu nda ariko ntabwo wahita nahita mvuga ati ako kanya ijana ku ijana tingo ni itiniya ariko hari amahirwe menshi nimba harimo utuntu tw'umweru mu musarani wawe ukagira ushobora no kuribwa hano ku kibuno ukagira uri gukishimashima kuko iyo iri mu gifu hari igihe ishobora guhita imanuka ikagera aho ngaho bikagiye kuryeta muri ziriya nyama zo ku kibuno yego iyo nayo ni bimwe n'ibimenyetso kuko nimba waragize icyo kibazo ikintu cya mbere ugomba gukora ni ukujya kwa muganga uko baragenda bakagufata ibyo bipimo bagapima bakavuga ati bagashyira muri mikorosikopi bakavuga ngo iyi ndwara ni tiniya basanga ikirimo
bakagwereza iyo imiti yayo cyangwa se basanga n'indi bakagwereza iyo imiti yayo rero nuguza shaka umwanya ukajya kwa muganga kugira ngo itazakomeza ikava no muri nimba umubiri wawe ushobora kwirinda kuryo itaza gukomeza kufita ubudahangarwa ntivuze ko kanyuma imyaka ingahe ishobora gutazaza yiyuburuye isho guteza ibindi bibazo icyiza rero nuko wajya kwa muganga ubu bakareba ibyo ari byo niba ari iyo ndwara bagweza iyo miti ni ukuvuga ngo icyiza ubwo aka kanya yasejya kwa muganga akavuga ati akisuzumisha akaba ko nta nzoka ubwo arwaye mu magambo ni ibyo ngibyo uriya wewe waruvuze ati rero ubwo irakira burundu ngira ngo yabyumvise ko ashobora kuzajya kwivuza uyu mugabo ariko yavuze ati abantu bavuze ibibazo byinshi ati abahinzi b'umuceri by'umwihariko ubwo ni icyiciro cy'abanyarwanda akeneye kumenya byihariye abahinzi b'umuceri birirwa bahagaze muri biriya bintu by'ibi by'ibishanga hariya by'i Yadana navuga ngo seko ndavuze ko ikunda kuba iri ahantu mu bidendezi mu bisagororo ntabwo abahinzi b'umuceri bashobora kwirwara birashoboka cyane kuko nk'uko navuze iyo aba hari n'abantu bafumbiza uyu nguyu ifumbire umusarani ariko babanje enda kuyitunganya mu bundi buryo kugira ngo ize kuza gukora neza ibyo ngibyo nabyo bishobora gutuma iza kwanduza abantu kuko nimba ukoresheje nk'iyo fumbire ukayikoresha wenda nko mu muceri cyangwa se ukoresha mu mboga iyo inzoka ifite ubushobozi bwo kumara amezi abiri yego itarapfa kandi iri mwigi ubwo muri make bishobora gutuma niba muri ariye za dodo cyangwa ariyo umuceri bishobora kwanduza ariko wowe kuba uri umuhinzi uhagaze mu muceri n'ahantu inzoka yahuriye no mu kanwa n'akanwa kawe ntabwo yakwanduza kuko ntabwo ifite ubushobozi bwo guca mu birenge cyangwa se gica mu biganza itera indwara umuntu bigusaba ko niba wenda uvuye mu muceri hari igihe ndashobora kuba uri mu muceri yenda mucyaro iwacu cyangwa se n'ahandi bashobora kubikora ari igihe usanga nimba umuhinzi yenda ari guhinga ugasanga ahita afata umwumbati arawutonoye nibyo nimba utonoye umwumbati byanze bikunze ntabwo ujye uzajya ufata isabune y'amazi meza ngo uboge mu ntoki nibyo rwose hashobora kuba ubwo ni ibyago yuko ushobora gufata umwumbati ukawurya ariko wafashe hahandi kuri wa muceri cyangwa bya bisogoro by'umuceri hariho ayo magi yatiniye muri make ubwo aho ngaho nimba uriye umwumbati ni ubwo uhita umanuka mu gifu ugahita wongera ayo byago yuko biza kuza gukura ivuye muri iryo diwa riye ubwo uburyo igufata ni mu buryo bwaturutse ku suku nke ariko kubera ko wariye ibiryo udashobora gukaraba amazi meza n'isabune ariko ntabwo yaca nko mu biganza cyangwa se n'icandi mu birenge hari inzoga zishobora guca mu birenge ariko tiniyeyo ntabwo ishobora guca mu birenge ngo ijye guteza indwara mu mubiri n'undi yavuze ati ibisogororo by'inka ku bantu aba ari kwita nyine ku isuku y'amatungo yabo hariya ati ibyo ntaho byahora ko wavuze yuko inka nyine nazo mu nyama ziba biba birimo mu gusukura rero gutindura ibiraro by'inka n'izo ngurube ntabwo nyine bakwandura biyoteniye birumvikana wayandura ariko ndibuka ko yabajije ngo ese nimba inka inyama z'inka ashobora guteza iyo ndwara reka twumve nimba ndabona akomeje gukomanga ubundi ukomeza umusubiza karame halo yego waramutse uriza n'umutumirwa urakoze cyane ngenda nange ikibazo nshaka kubabaza ese iyo ndwara yatubwiye niteniye inzoka yateniye yego hari uriye n'indwara bita macinya yego nicyo nshaka kumubaza nsobanurire isi itandukaniye he na macinya yego murakoze ariko ujye utwibwire narise ndi Nyaruguru rakoze cyane Alice mu karere ka Nyaruguru warakomeje uvuga uriya waruvuga ati gutindura ibiraro by'amatungo kandi ubwo ni inka n'ingurube kuko zikonye ko izo zagira ati niyo byo ntabwo nkimusubiza iyo ushobora kwibana mu nyama nk'ubu twabivuze mu nyama z'inka ariko iyo nka kugira ngo ize kugira iyo ndwara inka nyine zigira amase nk'uko ziba ziri mu kiraro ariko kugira ngo ize kugira iyo ndwara bisaba ko iza kuba yariye ubwo bwatsi bwandujwe yego nibyo yenda tuvuze ko dufate ku iyo nka koko cyangwa iyo ngurube ifite iyo nzoka ya teniya abavuga ati noneho rero muri ayo mase wa mugani mu bisogoro byatewe nayo ntabwo umuntu azayanduriramo
Eh, urakoze cyane. Aho ngo no wayanduriramo. Mu buryo bwumvikana wayanduriramo pe. Eh. Ubusone ko abantu bari guhita kwisuka nyine ibiraro batungo yabo bagomba nabwo kwigengesera. Ni kwigengesera ku buryo nimbuvuye gukwita ku matungo ugomba kuzuga kara ibintu kineza ubwo nisabune n'amazi kugira ngo uze kuvuga ati ni nize yuko intoki zanje izaze kwandujwa ni nayo magiye avuye mu ariko yati yatenia ubwo ngira ngo ariko azamo na bya indi ni abagiye no gukora Yesu ko ariko nabo ubwabo birinze ni bari zo bote wa mugani ibindi bikoresho bibafasha kwirinda akaba bifite bibabyiza cyane ariko kiruseho ukaza guhita uze gukaraba nyuma yaho Ndabuga ati se mu kurya ya mafi ko nayo kwa amazi ashobora kuzatembana wa muvuga atembana wa mwanda kugasoza ukajya mu mazi ya mafi aka urakoze cyane ikibazo nicyo ni ikibazo cyiza cyane mu mafi hari izindi mikrobe n'izindi nzoka zandurira mu mafi kurya warya inyama z'amafi ugasanga urayirwaye yego ariko iyi ngitiniya ntago ijya ica mu nyama z'amafi amafi ntago yayitera wende uryo wayirwara ni gihe nyine wenda ayo mazi yanduye hanyuma wowe ukaza kuyakoramo ukaza kurya wenda udakarabye intoki uraza gufata ya magi yayo ariko kurya inyama z'amafi ntago bishobora guteza tiniya ubwo rero tugeze kuri avuga ati tiniya hari aho ihurira na macinya yego ntabihuriye kuko macinya yo biterwa nuko umubiri waje kubura ibyubaka umubiri cyane cyane kuba kuboneka ku bana ariko tiniya yo iyo ni inzoka kuko macinya y'umuntu hariye aramutse wamuhaye indyo yuzuye cyane cyane izimo proteine macinya irakira ndabona urangwa ikiganiro gitangiriye hagati ati ikiganiro nkitangiriye hagati nge mumbwire ibimenyetso umuntu urwaye iyo nzoka agaragaza n'ibiyitera murakoze nawe rwose ntagomba gucika ngo kuko ni mu byakuzindiye nabyo birimo no kwigisha abanyarwanda n'abandi bose bari kutwumva reka wenda tubigarukaho karame ndamubaza yee kwavuze ko mu cyuno umuntu ashobora kukerwa arabi ushobora guhurira na hemoroide Iyo umusaza itwara imishere hano ku Kamonyi kuba rero ngo umuntu yakokerwayo ariko ngira ngo yatandukaye kwa hemoroide yo ni iterogwi inyama mu kaboni ari gida sinasoka hanze kuko ngira ngo hemoroide ubwaye ni inyama yera twandabivuze ariko niba atabyibuka tunya tubikora ariko urakomeza umubwira rwose agira icyo asigarana nta kibazo ndakuvuga ngo iyo yo wakokerwa ariko ntago biza guhura na hemoroide kuko hemoroide mu bimenyetso byayo uza ari icyo kinyama cyo mu kibuno gisohoka hanze ukaza kukibona mu gukora ku buryo unacyumva ariko iyi ngiyo ushobora kugira uburyaryate bitewe n'uko iyo nzoka yavuye mu gifu igasa nkiza aho ngaho muri izo nyama za hafi yo kibuno ukajya wumva uburyaryate nyine aho ngaho ariko ntago biza guhura na hemoroide ni inzoka ku ruhande icyo kimenyetso kijyana n'ibindi byo mu gifu bikajyana bya bindi twavuze byo gucika intege ngira wibutse rero ngo uje atinze cyangwa n'undi nawe waba naje ntabashe kutubaza nawe bibutse halo uramutse twasubije ese nk'ubu ngubu yagufashe aho ukamenya umuntu ayirwaye ni nk'ubuhe butabazi wamukorera ako kanya cyangwa ni ibihe binini biri wenda mu mafaromasi wakwifashisha kugira ngo ubashe kuba wayirwanya kugira ngo itakwataka cyane urakoze irica ushobora kuba yatera kuba umuntu yapfa cyangwa ni uburwayi nyine buza bukakufata ukajya kwa muganga gutyo gusa witwa nde urahagana he Abuduru Sonatibe arakoze cyane Abuduru Sonatibe wari ugiye kubera ko wari uvuze ati ibimenyetso mu binsubiriremo n'ibiyitera ni ukuvuga ngo ikintu kiyitera n'umwanda inzoka zo umuntu yakigaye n'umwanda no kurya izo nyama zitatwetetswe neza cyane cyane ubwo ni inyama z'inka ndavuga n'iz'ingurube ariko ikindi kintu nshaka gukomozaho cyane
nkuko navuze ifite mu bwoko bubiri iyo ngiyo yo mu nyama z'ingurube niyo mbi cyane kuko niyo ifite ushobora guteza ikibazo mu bwonko ibimenyetso rero ubona igihe yageze mu gifu icyo ukora iyo ituma wowe ucika intege kuko ibiri gufata iyo nyungu buguye mu mara manini yego ikindi ugira iseseme kugira iseseme akenshi iseseme ntago ihoraho kuko iyo mutsire nk'ikintu iseseme ihita igenda niba ugira iseseme ugasanga wajya nk'ikintu isi igenda akenshi iba ari itiniya ikindi uribwa mu nda ukajya uribwa mu nda ukumva harakurya ubwo bikajyana n'iseseme ubwo niba ufite ibimenyetso wakihutira guhita ujya kwa muganga kugira ngo bakurinde ibizamini bamenye nimba ari iyo ndwara koko ikindi ushobora kugira impiswi ku bantu bamwe hari n'indi bagira impatwe bitewe n'umuntu ariko aho ngaho ni igihe iri mu gifu igihe rero yamaze kukurenga navuga wenda tuyitegenya nuko yamaze kuba igikatu ubwo ni igihe yabashije kuva mu gifu ikaba yajya mu zindi nyama z'umubiri ikajya mu mwijima ikazamuka ikajya mu maso nayo ishobora gukuriramo ikajya no mu bwonko ushobora kureba ikezi kuko yageze mu maso hari n'igihe ushobora kutareba burundu bitewe n'uko yageze mu maso ikindi iyo wageze mu bwonko ushobora kugira paralize cyangwa se ukajya ugira icyo gicure ko mu buryo budahoraho kikaza kikagenda ubwo ariko ikintu cy'ingenzi niyo paralize yageze mu bwonko mu buryo bwa vuba igizwe mu iteriyo paralize ikindi kintu cy'ingenzi kitandukanye n'izindi nzoka iyo kuko nk'uko navuze igize ifite umutwe ikagira n'utwo duce tundi dufatiye ku mutwe twinshi tw'umweru iyo utubonye umusani wa duce tw'umweru iyo ngiyo ni agomba kuvuga ati ijana ku ijana ifite tiniya kuko nayo n'inzoka iyo igica mu utwo duce nitwohereze mu musarane yego ubu yabyumvise rero nk'ubu ngubu ati yagufashe ubutabazi bw'ibanze waha umuntu ubuhe wenda imiti baba banayivuze ariko ubwo niba hari imiti kuko iboneka muri farumasi umuntu agenda akagura niba ubagiriye inama yo kugenda bakayigura inama nakugira ubundi hari umuti bita rubendazole uyu nguyu batanga kino kinini cyo kimeze nk'aho kiryohera ikinini cyo buri muntu wese umugiramo yo kukirya buri mezi atandatu iyo nguyu cyo wakirya wenda kuri uyu muti uyu nguyu wa parazinkatere uyu nguyu ni muganga ukwandika bitewe n'uko yabonye ko ijana ku ijana urwaye tiniya naho iyi ngiyi rubendazole icyo ukora yo ikuramo muri rusange igenda ikubuza mu gifu no mu mara ku buryo izo nzoka iyo zirimo zihita zisohoka yego ikinini cyo ugifata mu mezi buri mezi atandatu ukagifata ni nacyo nagira inama wenda yo guhita uha umuntu igihe ubonye afite ibimenyetso ariko iyi ngiyi parazinkatere kugira ngo ujye kuyiguha yandikirwa na muganga ubwo ni nyuma yo kugiye kwipimisha yego yanavuze ati se iyi nzoka ishobora kwica inzoka ishobora kwica iyo ntabwo ishobora kujya mu nda wenda ngo ihite wenda ikwica nk'uko ikintu gihita cyica umuntu wenda nk'uburozi ariko ibibazo iteza nibyo bishobora kukwica nk'iyo yageze mu mutwe igeze mu bwonko cya gicuri ubwonko burabyimba ubwonko iyo rero bwagize ikibazo ubwonko niyo navuga ko ariyo niyo umutima ni moteri ubwonko niko bukontorora ibindi bice byose by'umubiri ubwonko bwagize ikibazo utigira ikibazo mu mitekerereze ukagira ikibazo mu mivugire ukagira ikibazo mu mitembere y'amaraso ubwo iyo byatangiye kugera mu bwonko haba ari amahirwe menshi haba ari ibyago byinshi yo guhita iza kukwica mu bwonko niho habi cyane yego undi nawe baratubwiye iby'ibinini ngo bakoresha yitwa buduru ngira ngo ubwo yajyana nabo n'umaze gusobanukirwa ngo none se kuzana akarizo mu kibuno nabyo hari aho bihurira n'iyo ndwara iyo ni muride ntabwo bihurira iyo ni muride ahubwo icyo agomba guhita amenya iyo nguyu niba koko ajya agira ibimenyetso ajya kwivuza emoroyide kugira ngo abantu benshi bajye bagira n'ikibazo cyo kutinya kwivuza bitewe n'aho ino ndwara iba yafashe kandi bikaza kugenda bifata siteji nyinshi bikazagenda muganga rero iyo uri kwa muganga we aba yiteguye kukwakira kuko ikintu kiba gitumye ari kwa muganga ni ukugira ngo abantu barwaye baze kugira ubuzima bwiza bakomeze gukora akazi bakoraga niba ufite ikibazo runaka ubwo niba ari ako karizo cyangwa se ari ubundi burwayi ujye kwa muganga akagupima yego barabyumva rero ngira ngo byinshi tubigarutseho ariko se hari ikindi wumva cy'ingenzi ikindi nakongeraho ubwo ni mu buryo twayirinda mu buryo twayirinda rero ni ubwo ni uburyo bwa mbere bwiza gufata ikintu cya rubendazole mu mezi atandatu buri muntu wese uduteze amatwi apfa kuba ari umuntu mukuru agende ajye kujya icyo kinini
umukujifata bimeza atandatu akigura muri farmasi cyangwa se wajya no kwa muganga ukagisaba se akigura muri kwa muganga bajya babitanga ariko muri farmasi ndakeka kigura amafaranga 300 icyo cyo kinini 300 no kubuzima bwawe byanze kunze ushobora guhita mu kugira kugira ngo ukomeze kugira ubuzima bwiza urinde n'izindi nzoko sije niyitinya andi zindi gikura mu nyinshi mu mara ikindi abafite amatungo nk'ingurube kuko ni mutunzi ingurube ukabuziza ibintu bwatsi bwo mu gasozi haba ari ibyago byinshi biko ushobora gutera iyo ndwara hari n'iby'inzoka by'amatungo ubwo nabo ayo matungo nayo wazijya muyeheza ibyo binini kugira ngo nimba zirwaye izo nzoka itaza gutuma ziza gutuma zijya mu nyama zazo nawe cyangwa se nawe zikazakwanduza ikindi ari nacyo cy'ingenzi ni ukugira isuku hose yego isuku ni isoko y'ubuzima niko tuvuga nibyo rwose nimba nta suku ubuzima bwawe buri mu kaga ugomba kugira isuku yawe wowe ku bwawe iyi isuku yawe ubwo ni ukoga intoki gukaraba n'imyenda yawe ubwo ukagira isuku aho uba mu rugo ubwo ni mu rugo ubwo ni abo mu bana byo mukoresha aho cyane cyane ibintu bijyanye n'ibikoresha ku biribwa byo uza kuryaho ubwo ni ibyo guteka ukagira isuku aho utuye n'aho ukorera ubwo ibyo ngibyo bijyana n'amazi unywa ayo mazi niba unywa amazi adatetse aba ari ibyago byinshi ushobora gufata ayo magi yatiniya ushobora gusa gutera izo ndwara ubwo ni ukugira isuku yawe ku ruhare rwawe ukagira isuku y'aho utuye mu rugo aho ukorera ibyo ngibyo bigabanya uretse nyine uvuga ngo rwa tiniya ariko bikurinda n'izindi nzoka n'izindi mikorobe nyinshi ushobora gutera ibibazo mu mubiri wawe ikindi bakangurira abantu yaba na leta cyangwa se OMS ni ugukoresha kororera mu biraro yego kuko ni kugira ngo iyo nka cyangwa iyo ngurube igufata ayo magi ajya ngo ize gutuma igera mu nyama zayo nuko yafashe ubwo bwatsi bwanduye iyo zororeye mu biraro bigabanya ibyo byago byo kugira ngo bize gufata ubwatsi bwanduye kuko ari bukwirakwire ikindi ugomba kwitaho twanavuzeho kare cyane ugomba kugegereza ukajya urya inyama zitetse ku buryo bukwiriye zahiye neza yego abe abakunda akabenzi cyangwa se cyangwa akaburushete akakinka ugomba kumenya neza nawe ukabikurikirana ukamenya neza uko wariye inyama itetse itogosheje nimba ari itogosheje cyangwa se yokeje yahiye ku buryo bukwiriye ubwo n'akabenzi nabyo birajyana nimba ari ukuyotsa bakayotsa ukababwira ati uko uravuga ati ndi huti mugire vuba ibyo akenshi ushobora gutuma bahita bayibabura bakaguhereza ariko bavuga ati bakayiteka mu buryo bukwiriye kugira ngo ize gushya niba harimo n'icyo kibazo cy'ayo magi aze kuza kuba yapfuye urya inyama nzima urinde ubuzima bwawe hari n'umuntu utubwiye ngo hari inyama ngo agende abona ahantu hamwe na hamwe ngo yibagiwe uko bazita ngo ariko akenshi ntabwo ziba zihiye ngo n'ibiri bisanga mo imbere amaraso ariko nangiza inyama naziboye mu hoteli amwe n'amwe ariko ngira ngo ni imitekere y'imahanga nyine kwa kuntu usanga hari simvuze ubwo aho ikomoka ariko usanga hari ibyiciro bimwe na bimwe kuko batenda dufite indyo y'igihugu iki n'iki ijyanye n'umuco w'intu yati ziriya nyama se zo ndazubwo ngubwo ntizaba abazirya bashobora kuba byabatera nyine iyo nzoka kuko ntabwo ubona ushobora kujya ugasanga kuko harimo n'amaraso hari n'imico y'ubungubu harimo n'iwa mugani nk'aho muri Ethiopia n'iyo kugana n'abantu baho barambwira ngo barya inyama mbisi ngo bituma abagabo babo bamera nk'intare bakomera cyane ariko nimba ubonye iyo nyama idahiye wenda iyo niyo ni iyabo ariko ni kubw'ubuzima bwawe nakugira inama ubwawe n'ubwawe ntabwo ari ubwabo n'ubwawe n'ubu barateka bisanzwe bashobora kugura inyama kuko inyama iyo bagiye kubaga inka ntibavuga ngo iyi ngiyi yenda ifite tini ntabwo biba bigaragara ariko wowe kubw'ubuzima bwawe nko kwirinda nimba hari ubundi buryo wahita bwa kimunsa ni iyindi wazana iyindi nimba rero idahiye neza wahitamo no kwireka yego kuko usibye no kuvuga ngo ni inyama ifite icyo kibazo no kuba idahiye ubwayo ntabwo ari byiza mu mubiri n'ayo maraso arimo no kugira ngo n'igogora ryayo riratinda kurenzaho yego ngira ngo rero ni ibyo ngibyo abantu bose barasobanukira reka twumve wenda niba hari nk'undi muntu umwe nawe yenda niba hari twaba ducika twaba tugiye kugendana handi mandalo
bimwe zingaruka yabindi bya effects bonde yatumubayiriye atafite ratuka ntabwo yamugaruka murakoze arakoze cyane atubwira bati twirinde gukoresha imiti cyane hazamo n'icya cyo nikitwa gukoresha nabi imiti imiti ya kizungu atuvuri ibyo binini kandi iyo nzoka ntawe ifite ntazindi ngaruka izo bita effet secondaire cyangwa ngaruka zigiye zakurikira zitara kokanya side effect hari imiti ukoresha imiti nabi bituma mu gihe kizarishaka kutakuvura neza kandi ifiteho n'ubukangurambaga mu kwezi gushize antimicrobial resistance rero iyi ngiyi cyane cyane bikora kuri antibiotiki biterwa nuko izo microbe ziza kuyimenya igihe ariko nagwa ikoresheje ntimare nimba gwaye dose y'iminsi 15 kwa iminsi 10 microbe ntizishiremo iba yamenye wa muti kuburyo wongera kunywa nize guhita ukiza ariko kuri ingi ya rubendazole iyo ntaga antibiotic yikikora ni nkuko mu cyongereza bayita deworming nazi kuko muze kubayita deworming deworming ni nkuko bavuga ngo muri kino wenda ni studio mu kimwe runaka harimo wenda utuntu hasi none ugashyiramo amazi menshi uturutse nko mu nguni kugira ngo amazi aze guhita asohora ibintu byose birimo acisha mu muryango wenda hasa nkaho hanamyemo deworming rero ni kwikora iyo iragenda kuko izo nzoka zigenda zigafata mumara ku mpande kuko iyo maze kurya ibiro byavuyemo nta kindi kintu kigomba gisige mu mara usibye kuba iyo harimo ibyo bigomba guhita bijya mu mubiri rero deworming ikikora ayo ni albendazole iragenda ikajya ku mpande zose igasa nk'ikubura igasohora gusa iyo nta nubwo ibigiye kugira ngo yice indwara irasohora igasunika muri make icyo kinini kukinywa urimo urakora urimo urasunika ibintu byose byafashe mu mara manini ubwo ni umugifu ariho hajyamo n'izo nzoka zose zigasohoka bikaza guca mu musarane nta kintu bitwaye ntabashimiye cyane rero urakoze cyane.